Hagati ya saa kumi n'imwe na saa kumi n'imwe n'igice nibwo abakorera ndetse n'abagenderera muri gare ya Nyabugogo bumvise ikintu giturika bajya kubona bakabona n'icyobo gifata amazirantoki cyaturitse ubundi amazirantoki agahita yinjira muri gare rwagati. Abumvise iki cyobo giturika bari baraha, ibi nibyo batangarizaga BTN TV. Gatoya mu masaha hari nka saa kumi n'igice twumva iraturitse ngo njyewe muri njye nikanze ari nk'imbunda tuje dusanga aho ngaho rwose amazuru rwose ntabwo wabyumva nyine babitwandikishije izina ritari sawa ry'umwanda ariko buriya n'abanyarwanda ikintu cy'isuku turagerageza buriya byanga byakunda buriya biri bisubirweho buriya inzego nazo ziba zihari buri umwe wese yagize ikibazo ariko buriya ari umukire ari umukene buriya twese duhurira kuri tuwarete ariko babyihangana ababibonye ni nk'ubwa mbere n'ubwa nyuma bishobora kutazongera urebye aka kantu kasukurwamo kagasa nk'akijya hirya mu gakeya kakijya hirya gakeya ku buryo n'ahantu byazajya bihurira n'abaturage n'abakerarugendo baba bavuye hirya no hino muri East Africa njyewe birabaye ariko uretse ko bagerageje bakaza bagakoropa bakoresheje imbaraga ariko byari bibaye bishoboka hariya nsanga bituritse nabo bazana za omo n'iki n'amazi bamena bahita bakoropa nyine ariko byari birenze nta muntu wari kumva ko wumvaga umwuka nyine ukuzibiranyije ugasimbuka wihuta umunuko w'itoreti rero njyewe ndimo ndawumva natwe nk'abo dukora Nyabugogo byatubangamiye baba byatubangamiye mu nsuzi nuko byagenze natwe ubwacu twakoreraga mu kazi dukora byatubangamiye twumva amazirantoki muri gare rero hano haranuka icyabangamiye ni umunuko reba ahantu hose hari kunuka kandi ikibazo gihari niba arimo haranuka n'utambutse n'umunyamahanga arumva umunuko kandi utambutse cyangwa yigenderaga agiye gutega gusa ariko bakomeza bavuga ko abacunga ubu bwiherero baba bari mu makosa kuko nta kuntu ubwiherero bwakuzura kugera aho buturika batarabigenzura ngo babe bavidura ubu bwiherero yewe bajya bayavoma hakiri kare uburangare nibo babugize kuko iyo bigiye kuzura baba babireba ariko babikijije hakiri kare aho byabirenze kose icyo twasaba nk'abantu mutuyobora cyangwa abantu muza mukareba isuku ahantu mukareba ibyahabereye cyo mwadufasha bajye barinda ibintu byabo bapfukisha neza gucunga umutekano w'ibintu aho twihagarika cyangwa se aho abaturage bavuye mu ntara bihagarika cyangwa se bavuye mu bindi bihugu bakajya bareba ko basanga muri gare Nyabugogo hari umutekano isura bidusiga abatugenderera badufata kuko hari umwanda kandi tugira isuku iwacu mu rwanda mu gihugu tugira isuku twumvaga rero icyo mwatuvuganiraho abafite ibintu hafi aho bibangamira abaturage cyangwa se umwanda uteza akajagari babanza bakareba ahantu umwanda werekera bakadufasha bakajya bawutwikira neza cyangwa bagacunga ahantu werekera waba umugenzi utambutse ugiye gutega cyangwa se ugiye mu zindi ntara atagize ikindi kibazo kimubangamira kuko abenshi bari gutambuka barimo barapfuka amazuru bakapfuka amazuru mu bintu bitasanzwe kandi bitari neza umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'iyi gare ya Nyabugogo gusa ntibyadukundira mu gihe abaturage bo bashyira mu majwi ubuyobozi bw'iyi gare kuba bataragenzuye neza ngo bamenye igihe ubwiherero buzuzurira akaba ari nayo mpamvu iki kibazo kiba cyavutse akaba ariho bahera basaba ko inzego bwite za leta zagakwiye kuza zikinjira muri iki kibazo kugira ngo kitazongera kubaho ukundi Ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni bamwe mu rubyiruko rukorera mu cyanya cy'inganda giherereye i Masoro mu karere ka Gasabo bavuga ko bakoreshwa amasaha y'umurengera ngo ikindi bagahembwa amafaranga y'intica ntikize iki kibazo bakaba barakigaragarije bamwe mu bafite inganda ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta ngo ariko amaso akaba araheze mu kirere tugira isaha yo kugera mu kazi noneho ntabwo tugira isaha yo gutaheraho
ahubwo ibyo wakoze nibyo bigucyura eh eh dukorera ku matageti tageti yawe yujuje uritayira naribi ubwita yujuje biterwa nana masage zeho ubundi sa kugera mu kazi ni sai sa moya ni gice noneho gutaha ibyo iyo bikuno wa utakoze nyine tageti kare ugatinda kwisoza nibwo uraramo nyine ugataha mu masaha yine abantu benshi bakitotomba nyine kuko abambuka ibishanga hafangaha eh niyo mpamvu rero uyo babona abantu benshi bagize batinze gutaha burya bashyiraho tageti wenda niba bayimanura cyangwa bagena igiye isaha yagigera bagahita bafunga bagataha ariko tugitahera kwisa kuri tageti twakoze nago amasaha gutaha dutinde nago byabura eh habaho kugabanya kwabayobozi bakagabanya nyine ibintu bashaka ku munsi niba tuvugenda bavuze ko bakora nka tageti y'imyenda nka 500 kandi goye idashoboka bakabona nka sayine z'ijoro zigeze maze gukora nk'imyenda nka 300 ubwo urumva 200 nago wabukiyakoze noneho rero habaho gutaha ubwo gataka icyo gicuku bakorohereje shemeri muri iminsi buraba ari danje abakoramo bakomeje kugenda bakomoza ku kintu cy'amasaha cyangwa babona mutaki bakavuga ko mutaha ninjoro namwe niko mubyemera birakunda ko bishoboka ariko hari n'abatahakara abantu bataha ninjoro nk'uko babivuze bagenzi banjye hano dukora kuri tageti haba hari tageti nyine hari n'igihe nyine baba bashaka kukuraza mwaka gwa tageti idashoboka nabo bazi ko idashoboka baragukoresha nk'aho ngaho hari igihe nyine hari n'abatasayine hari abatasatanu bitewe na tageti babahaye ariko ubundi nyine ikintu cyo gutana ninjoro byo hano kirimo kirimo kuko hari n'igihe rimwe na rimwe polisi igize akaba ari icyura abantu imyenda badoda ni ukudoda amakote yaturutse hanze nyine tu abahazahaza muzungu abafite nyine randevu z'amakote bazamukorera we nyine akaza akayatudodesha tu amasaha yo kwinjira amasaha yo gutaha ahubwo ikibazo amasaha yo gutaha ntabwo yubahirizwa kwinjira kuba amanywa ni saa 2:15 ubupacinze ugiye mu kazi gutahaho noneho saa 11 zuzuye nizo saa zo gutaha ariko ushobora gusanga saa 10 nk'abantu benshi batashye ari nk'icumi mu bantu 5,000 saa 2:15 wishyiraho n'igice saa 2:15 ugomba kuba winjiye mu ruganda icyifuzo cyabo basaba ko bakagombye kongezwa umushahara cyangwa se amasaha bakoreshwa y'umurengera akabarwa mu buryo bwihariye bitakabaye ibyo bakaba bakoreshwa amasaha yemewe ahubwo bagena igihe isaha yo gutahiraho niyo kuhagerera ahubwo bakaza gucunga nyine mu gihe uri mu kazi ibyo impamvu utari gukora neza uri gukoramo hari gya rugira hari n'igihe ibyo akora bidashoboka yuko yabishobora uko babimubwiye nyine nuko wenda bashyiraho isaha yo gutahana rengwa ku buryo niyo tageti wabatayigize nawe yabamurika agataha kuri ibi bibazo byose twagerageje kuvugana na bamwe mu bafite izi nganda bagirizwa gukoresha amasaha y'umurengera baho bakoresha ariko birinze kugira icyo badutangariza tukaba tukirimo kugerageza kuvugana n'ushinzwe umurimo ku rwego rw'akarere ka Gasabo kugira ngo tumenye ingamba zafatirwa aba bakozi ubwo baragira icyo batangaza ku cyo bagiye gukora kuri iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi umunyamakuru wa BTN TV ari mu isantere yazwe mu Gatare mu kagari ka Kivugiza mu murenge wa Nyamirambo rumwe mu rubyiruko rurimo ruravuga ko rukomeje kubangamirwa na bamwe mu bakobwa bari hagati y'imyaka 13 ndetse na 16 ngo bishoye mu buraya bityo ngo bagakomeza guteza umutekano muke muri aka gace murakoze ikibazo twari dufite mudugudu wacu wa Muhoza murenge wa Nyamirambo akarere ka Nyarugenge akagari ka Kivugiza ni icy'urubyiruko nkatwe abana baza mu mudugudu tutazaho baturutse ugasanga nibo bari gusambana akenshi noneho bigeze no ku rundi rwego basigaye batangira abantu bakageraho babatuka ubwo dutanga uko mwari mwumvishe ikibazo cy'umuntu wishe undi kandi nawe ari umwana mutoya ibutaha harye mwakumva muri abo bakobwa turi kuvugana basigaye babita indangamiro niko nabivuga gusa turahangayitse nk'urubyiruko kuba nk'umuntu yanyuraho kumva baramututse
kandi akenshi banywe nk'izo nzoga kenshi nibwo babikora ego ufite myinshi 16 ibyo biruho abakobwa batoya cyane n'abarahari ugasanga wa wundi w'umwana w'imyaka 16 15 ugasanga aguteze ka gategura gihe uryamanye nawe umukubise 1000 kuri ubukene wenda yifitiye wajya kugira ngo ugiye kuryamana nawe nibwo uzashiduka baguteze ka gategura ukabona ribi kugezeho irakujyanye ati wakoze wafashe umwana n'abandi ubundi sanswe niko kazi baba bakora turabizi ko ariko kazi bakora kuko nawe yageje ninjye akajya saa 5 nta kindi kintu abashaka abagira ngo ahubwo nawe arebe ko yarengera bwa buzima kura nabibira arebe ko yarari mpamvu rero babitwiza ndangamirwa z'abana ariyo mpamvu bana zabaye nyinshi ziri kugenda nazo ziba zishakisha ariko kubera nabo ubuzima buke yababa kandi bakomeza bavuga ko inzego z'ibanze zagakwiye kuza zikabakiza aba bana bakiri bato aba baturage bo bavuga ko bishiye mu buraya kugira ngo ibibazo by'urugomo bigenda bigaragara bibe byacika muri iyi santere kuko twebwe nyine nk'urubyiruko turashaka nyine gutabera mu mudugudu wacu wa Muhoza batuvanira akajagari kabo bana rwose ngo bindangamirwa niko biyita baza kuduteza mu mudugudu murakoze tano umubyeyi niyo yakabikurikiranye cyane n'ibyo kibivuga leta niyo bituma umubyeyi atagurikaje badafite ubushobozi abo batakurya barya rimwe ku munsi nabwo ugasanga n'iyindi rimwe barabibuze urahura nabo abagabo bombi noneho usiga nabari ukuntu batereta abakobwa bitwaje amafaranga niba umwana nk'uwo w'umukene ushukije amafaranga tayari bamwishe mu mutwe ubanza uwa mbere nafatira ahubwo abantu babita nka shuga dadi niyo bakubona gushukana dadi dushuka abana cyane iyo zibanduzuye imico bigashidukanye nayo bishaka n'abantu bakibiba abantu babagabo batanga amafaranga ku bana batarakina bapfana kugira baryamane nibo nganya umwana wese n'umwana umwana wese umushukije bombo agira ute arayeme ngo buraya uri ahantu hose imyaka 16 ku mugabo buraya kereka yenda nk'abantu bafite imibereho mibi mu ngo zabo abigoranye ishije nyine ubwo buryo ariko nubwo leta itabyemera bije kuko nkanjye w'umusaza nakitwa umusaza kuri uwo mwana wambona ngendana nawe yanseka mpamvu nanjye iyo bamfashe banjyana mu ihaniro nyine umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageragezaga kuvugisha ubuyobozi bw'aka kagari ka Kivugiza ntabwo byigeze bidukundira ari nako byagenze ubwo twahamagaraga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo nabyo ntibyadushobokera abaturage ariko bakomeje kugaragaza iby'iki kibazo mu gihe muri aka gace akomeza kugenda hagaragara ikibazo cy'urugomo rukabije kandi nabo bahera basaba ko ngo bagakwiye gutabarwa hakiri kare njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.